hagati mu Afurika. Iminsi 100 gusa miliyoni irenga yahuwe uko yaremwe. Abana babura ababyeyi bicirwa abana mu maso batabasha kubatabara. Ariko babawe ikiko zuri wacu ndayigenda ikamushobe bibaza ni mama koko arara he. Niba warisenana yandemaneza gukunda. 1994 wabaye gusoza umugambi wa jenoside wateguwe mu gihe cya Repubulika ya mbere n'iya kabiri, dore ko zabaye ibihe by'akaga ku Batutsi. Zarabavanguye zibaheza ku byiza by'igihugu, nkaho ibyo bidahagije barameneshwa. Itegurwa rya jenoside kandi ryumvikanye mu mvugo z'urwango ku banyapolitike bari barabaswe n'ingengabitekerezo ya jenoside. Amagambo yabo yabaye inkota yifashishijwe mu gutegura no gushyira mu bikorwa jenoside. Tariki ya 28 Werurwe 1994, Ferdinand Nahimana, umwe mu bacurabwenge ba jenoside, yanditse inyandiko ishishikariza ukwishyira hamwe kw'abahutu bakarwanya abatutsi muri gahunda ya jenoside bitaga autodefense civile. 29 Werurwe 1994, Generali Deogratias Nsabimana wari umugaba mukuru w'ingabo yakoresheje inama yo kunoza imikorere ya autodefense civile byari bigamije gushishikariza abahutu kwica abatutsi. Inama yateraniyemo abayobozi b'umujyi wa Kigali, abagisirikari, abo mu mashyaka ya Hutu Power, impuzamugambi n'interahamwe. Hanatangwa intwaro ziyongera ku zari zaragiye zihabwa interahamwe kuva mu 1992. Muri izi mvugo z'urwango isi ntizibagirwa umunyapolitike Leon Mugesera wari vice perezida w'ishyaka MRND muri prefegitura ya Gisenyi icyo gihe, akaba yari n'umwarimu muri kaminuza nkuru y'u Rwanda. Uyu yibukirwa ku mbwirwaruhame Rutwitsi yavugiye ku Kabaya mu karere ka Ngororero kwa 22 Ugushyingo 1992. Muri iyo mvugo ye yakangishaga ko abatutsi bazasubizwa aho yitaga iwabo muri Ethiopia banyuze muri Nyabarongo. Uyu mugabo ufite impamyabumenyi y'ikirenga doctora cyangwa PhD kuri ubu yakatiwe gufungwa burundu kubera uruhare rwe muri jenoside. Nahoze nganira na perezida wa Rayon Sport. Tariki ya 20 Werurwe 1994, Perezida Habyarimana yakiriye ikipe ya Rayon Sport i Kigali ku kibuga cy'indege cya Kanombe, bakomereza kuri hoteli ye Rebero L'Horizon. Yahavugiye ijambo ryacaga amarenga ya jenoside yuko mu buzima bwe atigeze yemera gutsindwa, ko ndetse iyo yakinaga umupira yabaga ari imyugariro cyangwa defenseur. Uwashakaga kumucaho atatinyaga kumuca ukuguru. Hari impamvu ntabahitaga umupira waramenekaga cyangwa se baza ukavunika ukuguru. Ababisesengura bemeza ko aya magambo yacaga amarenga, ko aho gushyira amasezerano yarusha mu bikorwa, Habyarimana yari kwica abayashaka. Ni nacyo yari yatangaje tariki ya 15 Ugushyingo 1992 ari muri stade ya Ruhengeri muri meeting ya MRND. Abwira interahamwe ko igihe nikigera azabambika bakamanuka, ni ukuvuga kujya gukora jenoside. Colonel Bagosora Theoneste we yari umuyobozi mukuru w'ibiro muri Minisiteri y'Ingabo zatsinzwe FR ubwo jenoside yakorwaga. Inyandiko nyinshi zigaragaza ko ari umwe mu bahezanguni bari mu butegetsi bwa Habyarimana, wakunze kugaragaza kenshi ko abahutu n'abatutsi badashobora kubana mu Rwanda. Bagosora muri Mutarama 1993 yari mu ntumwa zahagarariraga u Rwanda mu nama ya Arusha ubwo hemezwaga igice cy'amasezerano y'amahoro kirebana no gusaranganya ubutegetsi. Icyo gihe ntiyemeye byavuyemo, yasohotse arakaye cyane, aravuga ati natashye ngiye gutegura imperuka y'abatutsi. Nubwo Bagosora yavuze bari ku amateka agaragaza ko iyi mvugo yazanywe bwa mbere na Kayibanda ubwe wayoboye Repubulika ya mbere, nk'uko Minisitiri w'Ubumwe bw'Abanyarwanda n'Inshingano Mboneragihugu Dr Bizimana Jean Damascene abigarukaho. Ati mw'abatutsi mwe ntiyarabwiraga Abanyarwanda bose ati inyenzi zateye, ariko ziramutse zigaruye Kigali nubwo bitashoboka, izaba imperuka kandi yihuse y'ubwoko bw'abatutsi. Izaba ku itariki 21 z'ukwa 12 1963 kuri Radio Rwanda. Uwo ni Perezida wa Repubulika Kayibanda.
mwumve ko n'iryo jambo gutsemba imperuka Kayibanda yarikoresheje icyo gihe. Hari abajya bakeka ko ryahimbwe na Bagosora muri 1993. Ryatangijwe na Kayibanda. Bagosora rivuga mu mwaka w'1993. Hari hashize imyaka 30 Kayibanda bivuze kandi abikoze. Yavuga ngo agiye gutegura apocalypse. Yego. Itangazamakuru naryo ryabaye umuyoboro w'imvugo z'urwango kuko iririmo ibinyamakuru nka Kangura, Radio Televiziyo Libre de Mille Collines RTRM byanyuzwagaho amagambo asesereza abatutsi buri munsi. Muri nimero yacyo ya 6 yo mu Kuboza mu 1990 ikinyamakuru Kangura cyasohoye inyandiko y'amategeko 10 y'abahutu yemezaga ko umuhutu wese ukorana n'umututsi ari umugambanyi. Naho muri nimero yacyo ya 9 iyo muri Gashyantare mu 1991 cyandika amagambo agira ati mureke tumenye inkotanyi maze twese tuzitsembatsembe. Naho mu 1993 gisohora inyandiko yavugaga ko inyenzi ibyara inyenzi. Aya magambo yose yavuzwe n'abategetsi, abanyapolitike n'abanyamakuru yagiye acengera mu mitima y'abaturage buhoro buhoro, yatumye bamwe batangira kubona ubwicanyi nk'inshingano aho kuba icyaha. Noneho ubwo muri 1963 mu gihe cy'ibyumweru 2 rwose aho jenoside yarakozwe mu Rwanda, Gikongoro ahitwa Cyanika, Kaduha, Kibeho, abatutsi barenga 15,000 baricwa mu gihugu hose. Aho prefecture ya Gikongoro. Prefecture ya Gikongoro. Gikongoro nyine niyo yishwe mu benshi. Ubwo umwaka wari wabanje 2,000 ibyumba biyongere kuri 15 byo ku Gikongoro mu mwaka ukurikiyeho. Mu gihugu hose rero habaruwe abatutsi bagereranyije barenga 35,000 hose mu gihugu. Jenoside yarahagaritswe, u Rwanda rutangira inzira y'ubumwe n'ubudaheranwa imaze no gushinga imizi. Ni igihugu kandi kiri maso kiteguye guhangana n'uwari we wese aho yaba ari hose wagerageza kugarura izi mvugo n'imigirire yisa nazo. U Rwanda kandi rwakurikiraniye hafi amagambo rutwitse aherutse gutangazwa n'uwari umuvugizi w'igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo wavuze amagambo arimo ivangura n'irondakuku abivugiye kuri televiziyo icyo gihugu. Ibi byose ni amateka abitse isomo rikomeye rivuga ko amagambo afite imbaraga. Iyo akoreshejwe nabi ashobora kuba intwari isenya kurusha imbunda. Iyo akoreshejwe neza ashobora kubaka amahoro n'ubumwe. Theogene Twibanire, Igicumbi.